Kuba batuye mu kagari ka Cyabararika mu murenge wa Muhoza wo mu karere ka Musanze, ibiro by'akagari kabo byari bishaje cyane ngo byabateraga ipfunwe kugana aka kagari, kuko kusibye kuba kari gashaje no kugakorera isuku byari bigoye cyane. Akagari kundi kwari kameze ntabwo rufite kugwa watandukanya niba ari inzu y'umuturage, cyakubwiraga yuko ari ku buyobozi ugeze nuko wabonaga ikirango cy'igihugu ukabona nk'idarapo, ariko ubundi hari utwugane n'inzu y'umuturage. Kuzuvuga ndashaka gitifu imbere y'uko umushaka weho jyaga wabaguri hanze ugahita umubonesha amaso kubera ko kari karatobaguritse. Ubwo rero mbere na mbere ndashima cyane, nshimira abafatanyabikorwa. Rwose turabashimira kuko baje bakatwubakira akagari keza, akagari kacu kari kabutakanyweraho amazi. Urabona ko kubatse gasirimuye rwose. Twabyakiriye neza rwose. Murabona namwe ko akagari kageze mbese ikuntu uzakutera mbere muri gahunda igezweho mbese muri viziyo. Kuri ubu hari ibiro by'akagari gashaje ka Cyabararika, hazamuye ibiro by'akagari byagutse ndetse bizakoreramo n'ivuriro rito ryo muri aka kagari ka Cyabararika. Ku ruhembe rw'imbere, umuryango utari uwa Leta Odeso usanzwe ukora ibikorwa byo gufasha abatishoboye by'umwihariko abana b'imfubyi ndetse n'abo mu muhanda, niwe wishatsemo ubushobozi wubakira abatuye Cyabararika ibiro by'akagari. Sibomana Salehe ni umuyobozi w'uyu muryango. Ariko gutekereza kubaka akagari rero twabitekereje ubwo twari mu nama mu kwezi kwa gatatu kwa 2022, turi kumwe n'umuvandimwe wacu wari utabonetse uyu munsi, Sheikh Zangira Abdul Hamid. Aratubwira ati gute muba mu kagari ka Cyabararika akagari kagiye gusenyuka, waba umariye iki gihugu? Aravuga ati nta kindi dushyize imbere uretse guteza imbere igihugu. Ese abo bana turi kwigisha, abo bana turi guteza imbere, ese bazabona serivisi bari he? Uvuga ati rero nta kindi dushyize imbere ubu ngubu ni ukubaka akagari kacu, aribwo twafashe ya mbere tariki 7 z'ukwezi kwa gatatu. Nubwo abatuye Cyabararika bubakiwe ibiro by'akagari, umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Muhoza we yabasabye kukabungabunga. Kagiye kuvaho kari kaze gakorera muri ofisi yako, serivisi zikomeza zitangwe muza hagana mu mwarimu wakumbuye, sibyo? Icyo musabwa rero nuko ufatanya kubungabunga akagari kacu. Miliyoni zirenga 15 z'amafaranga y'u Rwanda nizo zatwaye buri kimwe cyose cyagiye kuri ibi biro by'akagari, ni nabyo byatumye ubuyobozi bw'umurenge wa Muhoza uha icyemezo cy'ishimwe umuryango wa Odeso kubera ukomeje gufasha uyu murenge mu bikorwa by'imibereho myiza y'abaturage, by'akarusho ukaba warubakiye n'abaturage ibiro by'akagari ka Cyabararika. Muhoza Honore, Flash TV, mu karere ka Musanze mu majyaruguru y'u Rwanda.